umugabo witwa baranyeretse n'izina ryiwe ariko ni ibitangaza. Umugabo witwa Baranyeretse Byiringiro Frank utuye mu mudugudu w'Isangano mu kagari ka Rukoko mu murenge wa Rubavu mu karere ka Rubavu. Ngayo nguko ibintu bikomeje kuba byazamura intera, dore ko ari ibintu bibabaje, ari inkuru y'incamugongo. Uyu mugabo yakoze amahano, yakoze ibintu bikomeye cyane. Wakibaza ati se uyu mugabo we ameze neza mu mutwe, cyangwa se uyu mugabo yaba atekereza neza nk'umubyeyi ufite abana agakora ibi bintu agomba guhanirwa urumukwiriye. Rero nk'uko twiyemeje kubagezaho inkuru zigezweho ndetse n'ibiri kuvugwa hano mu Rwanda ndetse n'imahanga, ndababwira ko uyu mugabo ari wo mu karere ka Rubavu. Ndakeka mwabyiyumviye, no mu karere ka Rubavu. Rero akekwaho kuba yaragiye afata utwana dutoya tw'uduhungu akabasha kuba yadukorera ingeso mbi abinyujije mu gice cy'inyuma cyangwa se mu kibuno. Ni inkuru ikomeye, ndabivuga uko bimeze ni nako inkuru imeze, ari naco caha azira, dore ko yabikoreraga abana b'abahungu bakiri batoya batarengeje imyaka 10. Ababyeyi babo bana bujujwe cyangwa se buzuye agahinda, bagenda bavuga ati uyu muvuna muheto se bimeze bite, dore ko ubwo bari kumujana kuri sitasiyo ya RIB bagiye abaturage bashaka kumukubita, bakavuga ati mumuturekere tumwiyicire kuko natwe yatwiciye abana. Dore ko babashije abana bamwe yabashije kuba yagirira nabi, bakagenda bamubwira ati yaratubwiraga ngo nituramuka tubivuze azatwica, akadutera ubwoba n'ibindi bintu byinshi byatumaga tutabasha kuba twavuga ibyo adukorera. Bityo rero abo bana bakabasha kuba bagira ubwoba, yababwira bagahita bemera badatinjijemo, kuko ngo bari bazi ko yahita abica. Ariko uyu mugabo ubu yabashije kuba yafatwa rero bitewe n'amakuru bagiye batanga, dore ko hari umwana umwe wabashije kuba yabibwira ababyeyi be, nabo bakabasha kuba bamuhururiza. Ubugenzacyaha RIB rero nibwatinjijemo, bahise bamufata bamujyana aho bita ku biro bishinzwe kuba byagenzura ibi bibazo, ndetse rero bavuga ati agomba guhanirwa urumukwiriye, ati yakoze amahano, yakoze ibitari byo, atagomba kuba yabihanirwa, dore ko ari inkuru itameze neza, idashimishije habe namba. Dore ko uyu mugabo bagenda bavuga ati rero natwe ntabwo twari tuzi ngo uyu mugabo bimeze ute, ati dore ko yitondaga, ati dore ko utapfa kumukekeraho izo ngeso mbi, ati ni umugabo wabonaga ko yiyubashe, ati rero tukabasha kuba twavuga ati uyu ni umubyeyi nk'abandi, ati ntabwo yakora ibi bintu cyangwa se ntabwo yajya muri izi ngeso mbi azishira mu bana bacu, dore ko ibi bintu mu Rwanda dore ko bitanemewe, twabyita nk'ubutinganyi, dore ko mu Rwanda bitemewe. Rero yabashije kuba yabikorera abana batoya. Ubugenzacyaha RIB ubu bwamufashe buri kumuhata ibibazo, dore ko agomba kubiryozwa. Nk'uko abaturage bamwe babashije kuba bavuga ati bababajije, bagenda bavuga ati uwo mugabo mugomba
kumuhana by'intangarugero n'abandi bakareberaho, ati mugomba kubikurikirana, ati nimubihishire, ati kuko ibi ni ibintu bibi, ati kandi tutabyamaganye hakiri kare byagenda birakura, ati dore ko hari benshi babigenderamo. Rero nshuti twakomeje kubana muri iki kiganiro, nibutsa ko nimba utarakora subscribe yikore kugira ngo ibindi biganiro byiza tuza tubagezaho bizabageraho ku gihe. Mwari kumwe na Benjamin, ndabashimiye, Imana ibarinde, ndabakunda cyane, ciao ciao.